abakurikiye Pax TV Ireme News ijwi ry'abativugira mwiriwe amahoro abandi mwaramutse neza tugize ducyo bitewe naho muhereye hirya no ku isi mudahuje ibihe tugarutse none twuze inkuru twabagejeje ku munsi w'ejo tariki 22 ukwezi kwa 12 ubwo no kuvuga kuza muri umwaka 2022 inkuru tuvuga kuzuza ntibivuze ko tuje kuvuguruza cyangwa se kugereranya ukuri kw'abaturage no kwa ribu ahubwo kuri inshuro ribu yemeye kugira icyo dutangariza none namwe turakibazaniye mu nkuru yacu y'ejo tariki 22 ukwoza twatangiye tubabwira kubyo twabwiye n'abasanzwe batuye mu Busanza imiryango myinshi yirukanwe mu mitungo yabo yakangondera kibiraro bimukiye bamwe muri bakaba babitangarije iby'umusore witwikiye mu nzu ku mpamvu bitagize kutishimira ubuzima bayemo bwa gikene no gutura nabi nyuma yo kwimurirwa ku gato mu Busanza tukimara kuganira n'abaturage b'Abanyahe bimuriye mu Busanza tukabategurira inkuru ko bagejeho ejo mbere yo kwibatangariza kubanje kubaza RIB na polisi y'igihugu kuko kinyamwuga za polisi arizo zari zagiye kuzinyuriro kandi zikaba zaratabaye kubagaho ngo umuriro utadukira izindi nzu kurya zihekeranye muri uriya mudugudu wa Busanza uretse kandi kinyamwuga za polisi hari na panda gari za polisi n'iza RIB abaribu bari bahasasikaye ku bwinshi izina ry'uwitwikiye mu nzu ntiryahise rimenyekana ngo ritangazwe n'abandi bahawe amakuru anyuranye n'inzego zinyuranye nyuma yacu ntabwo bahawe iryo zina nubwo hari abandi baturage twavuganye nabo uyu munsi bonze muri ryabo twavuganye nabo ejo ribu nk'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ifite uko ibona ntiyabikozeho iperereza umuvugizi wa RIB Dr. Thierry Murangira yemeye gusubiza Pax TV n'ubwa mbere nyuma y'amezi 22 RIB na polisi y'u Rwanda batakemera kugira icyo badusubiza icyo badutangariza ku bibazo tubabaza ku nkuru twacukumbuye mbere yo gusohora inkuru y'ejo nko twabivuze ku mugoroba twabajije umuvugizi wa RIB na polisi ku byabereye mu mudugudu wa Busanza tunababaza niba uwitwikiye mu nzu yabashije kurokoka kuri uyu munsi wa none kuwa gatanu tariki 26 z'ukwezi kwa 12 mwaka 2022 umuvugizi wa RIB Thierry Murangira yadusubije mu magambo avuga ku byabaye avuga aho iperereza rigeze ndetse anatubwira amazina atarabashije kumenyekana kuva ejo hashize yadusubije mu magambo akurikira tariki ya 22 ukuboza uyu mwaka mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe akagari ka Karama umudugudu wa Byimana uwitwa Masengesho Jean de Dieu myaka 29 yagerageje gutwika inzu n'ibyari birimo byose bitewe n'amakimbirane ashingiye ku mafaranga Masengesho yagurijwe na Nsabiyumva Aristide babanaga kandi bakoraga akazi kamwe ku motari iyo nzu bakodeshaga iherereye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe akagari ka Karama umudugudu wa Byimana iyo nzu bakabarekodeshaga ari abasore bane bakoraga akazi ko gutwara moto abakodeshaga inzu ni Masengesho Jean de Dieu wagurijwe amafaranga Nsabiyumva Aristide akaba ari we wagurije Masengesho amafaranga Rusingiza Ndekwe Anaclete na Niyonshuti Etienne aba bose bakabarabanaga muri iyo nzu Masengesho yagerageje gutwika icyabaye rero imbarutso y'iki cyaha cyo gutwika uyu Masengesho Jean de Dieu yagurijwe amafaranga 150,000 na Nsabiyumva Aristide hanyuma Masengesho atinda kwishyura Nsabiyumva Aristide hanyuma rero uyu Nsabiyumva Aristide nawe yigira inama yo gufatira moto ya Masengesho yanga kuyimusubiza ibi biza gukurura amakimbirane akomeye hanyuma uyu Masengesho nawe mu rwego rwo kwihorera aza gufata essence asuka kuri moto ebyiri zabo babanaga zari muri iyo nzu zimaze gufatwa aracika kubw'amahirwe abaturage baragoboka barazimya bafatanyije na police fire brigade basanze hahiye izo moto ndetse n'ibindi bikoresho bike byo mu nzu kubw'amahirwe inzu yari tarashya ubu Masengesho akaba ari gushakishwa kugira ngo akurikiranweho icyaha cyo gutwikira undi ku bushake inyubako na moto icyo twatangaza rero hano nuko iki gikorwa cyo gutwika ntaho gihuriye n'ibyagumye gutangazwa ku mbuga nkoranyambaga babihuza na Kangondo na Kibiraro iki gikorwa cyo gutwika inzu ni igikorwa cy'ubugome
gishingiye ku makimbirane y'abantu ku giti cyabo hagati y'amasengesho Jean de Dieu na Nsabiyumva Aristide babanaga mu nzu imwe bakodeshaga kandi bakoraga akazi kamwe k'umotari. Icyaha rero aramutse abihamijwe n'urukiko azahanwa n'ingingo y'ijana na mirongo inani itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Inyito y'icyaha akaba ari ugutwikira undi ku bushake inyubako ibigenewe gutwara abantu cyangwa ibintu, akaba ashobora guhabwa igifungo kiri hagati y'imyaka 10 na 15 ndetse hakiyongeraho n'ihazabu ya miliyoni 3 na miliyoni 5 igihe cyose urukiko ruzamuhamya iki cyaha. Rero birasaba abantu kujya bagira ubworoherane igihe cyose habaye amakimbirane. Ni byiza kwitabaza inzego leta iba yarashyizeho kuko kwihanira ni icyaha gihanwa n'amategeko. Nanone RIB irasaba abantu kwirinda speculation cyangwa kujya bahuza ibintu byabaye mu bihe bitandukanye, akenshi wasuzuma ugasanga nta n'isano biba bifitanye. Murakoze. Ngayo nguko. Iyi ni Pax TV IREME News, ijwi ry'abativugira. Jyewe ndi Ntwari John Williams.